Ngaha turaje Nyagasani twitabiriye ingoma y'urukundo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure, Imana iradukunda. Ije kudukiza kuri uyu wa gatandatu w'icyumweru cya gatanu cy'igisibo, tariki 24 Werurwe 2024. Isomo rya mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli umutwe 37 umurongo wa 21 kugeza ku 28. Ijambo ry'Uhoraho ringeraho riti, uzabwira abantu bo mu muryango wawe uti, dore ibyo Nyagasani Uhoraho avuze, ngiye gushaka Abayisiraheli mbavane mu mahanga bari barajyanywemo, ngiye kubakoranya baturuka impande zose, maze mbagarure ku butaka bwabo. Nzabagira umuryango umwe mu gihugu no mu misozi ya Isiraheli, bazagira umwami umwe ubategeka bose, ubutazongera ukundi kwigabanyamo imiryango ibiri cyangwa se ibihugu bibiri. Ntibazongera kwiyandurisha ibigirwamana byabo, ibiterashozi byabo ndetse n'ibicumuro byabo. Nzabakiza ubuhemu bagize, mbasukure, bazaba umuryango wanjye, nanjye mbe Imana yabo. Umugaragu wanjye Dawudi azababera umwami, bazagire umushumba umwe, bubahirize amabwiriza yanjye n'amategeko yanjye kandi babikurikize. Bazatura igihugu nahaye Yakobo umugaragu wanjye, igihugu abakurambere banyu bari batuyemo. Bazagituramo bo ubwabo n'abana babo ndetse n'abuzukuru babo ubuziraherezo. Umugaragu wanjye Dawudi azababera umwami iteka ryose. Nzagirana nabo isezerano ry'amahoro, rizababera isezerano rihoraho. Nzabatuza, mbagwize kandi nshinge ingoro yanjye rwagati muri bo ubuziraherezo. Nzatura muri bo mbabera Imana, nabo bambera umuryango. Bityo amahanga azamenye ko ndi Uhoraho utagatifuza Isiraheli, igihe ingoro yanjye izaba iri rwagati muri bo ubuziraherezo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Indirimbo idufasha kuzirikana iri somo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwe 31 umurongo wa 10 kugeza ku 13. Uhoraho araturinda nk'uko umushumba arinda ubushyo bwe. Mahanga yose nimwumva ijambo ry'Uhoraho, muryamamaze mu ntara za kure mugira muti, uwatatanyirije Isiraheli impande zose arayikoranyije, azayirinda nk'uko umushumba arinda ubushyo bwe. Uhoraho yacunguye Yakobo aramuharanira kandi amugobotora mu maboko y'umunyembaraga. Bazaza batera indirimbo z'ibyishimo ku musozi wa Siyoni, bahadendeze basanga ibyiza by'Uhoraho. Ubwo inkumi zizabyina zidagadure kimwe n'abasore n'abasaza. Umubabaro wabo nzawuhinduramo ibyishimo, mbakomeze, abagowe mbahe kwidagadura. Uhoraho araturinda nk'uko umushumba arinda ubushyo bwe. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Yohani umutwe wa 11 umurongo wa 45 kugeza ku 57. Lazaro amaze gusohoka mu mva, benshi mu Bayahudi bari baje kwa Mariya, bamaze kubona ibyo Yesu akoze baramwemera. Abandi muri bo basanga abafarizayi, babatekereza ibyo Yesu yakoze. Nuko abatwara abahereza bitambo n'abafarizayi bakoranya inama nkuru, baravuga bati, turabigenza dute kuriya muntu akomeza gukora ibitangaza byinshi? Nitumureka agakomeza kuriya bose bazamwemera, maze Abanyaroma baze badusenyera ingoro kandi barimbura abaturage. Umwe muri bo witwa Kayifa, wari umuhereza bitambo mukuru w'umwaka, arababwira ati, ntacyo mubyumvamo? Nimubona ko ikiruta ari uko umuntu umwe yapfa mu kigwi cy'imbaga, aho kugira ngo igihugu cyose kirimbuke? Ibyo ntiyabivuze kubwe, yabitewe no kuba umuhereza bitambo mukuru w'uwo mwaka bimuha guhanura avuga ko Yesu yaragiye gupfira rubanda. Bitari no gupfira rubanda gusa, ndetse no gukoranya abana b'Imana batatanye akababumbira hamwe. Nuko guhera uwo munsi bashaka uko bamwicisha. Yesu nawe ntiyongera kujya agaragara hagati y'Abayahudi, ahubwo ajya ahantu hafi y'ubutayu mu mujyi witwa Efurayimu, agumayo kumwe n'abigishwa be. Icyo gihe Pasika y'Abayahudi yari yegereje, maze abantu bo mu misozi bajya i Yerusalemu gukora imihango yo kwisukura mbere ya Pasika. Bakomeza gushaka Yesu, maze uko bagahanze amaso mu ngoro, bamwe bati, kuba ataje mu munsi mukuru mubitekerezaho iki? Koko abatwara abahereza bitambo n'abafarizayi bari bategetse ko nihagira umenya aho aherereye ahavuga, kugira ngo baze kumufata. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bayoboke b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Ahangaha ni kuri Buri Munsi tugeze. Ndakwifuriza kuza kubona Imana, warangiza kuyibona ukajya kuyereka abandi. Kandi ibyo ujye bikora buri munsi. Buri munsi mubyeyi umenye Yesu, buri munsi mubyeyi ubane neza n'Imana, ubanire neza n'abandi. Amasomo kintu byacu, umuhanga ni wavuze ati, Niki nove sub sole, rien de nouveau sous le soleil.
burya ngo nta kintu gishya kiba ku isi, ibintu byose biba byarabayeho, ngo nta burwayi na bumwe ushobora kubura umuti, gusa icyo tubura ni ukujya gushakisha uwo muti, ariko umuti burya uba uhari, ngo kandi nta kibazo na kimwe kibaho kidafite igisubizo, usibye ubuhanga bwanjye buke, usibye ubuswa bwanjye bwatuma ntashobora kubona igisubizo gikwiye, ariko ikibazo cyose nticyaburirwa igisubizo. Uyu munsi amasomo matagatifu nayo araduha ibisubizo biturutse ku Mana. Ubwo tujya kuzirikana ku magambo abiri aza kwiganzamo yitwa union et dispersion, ubumwe cyangwa gutatanya. Nawe uze kureba niba urugo rwawe rutatanye cyangwa niba rwunze ubumwe, mu ntego igira iti gushyira hamwe. Iyi ntego rero nurangiza kuyumva, nawe utangira ureba ahantu hose wagiye utatanya abawe, abo ukoresha, ibyo ukora, aho uri, uburyo wagiye ubatatanya ukabajyana kure. Burya ikimenyetso cya sekibi gikomeye ni ukugenda intatane, kubura amahoro, kwangana, umushiha, umwiryane, ubugome, byose bigenda bidutatanya ni ikimenyetso cya sekibi. Naho ahari Imana, hari urukundo n'umubano, aho niho Imana ibiri nyine, haba hari ubumwe, hari urukundo, baravugana, barumvikana. Ahantu hari Imana barumvikana. Burya nimo muri communauté, muka muri groupe, muka mu rugo rwanyu, mukaba ku kazi, niba mutumvikana muzamenya ko ari ikimenyetso cya sekibi. C'est ça la dispersion. Yamvuga igira iti l'homme propose, Dieu dispose, mais Satan disperse. Ngo umuntu arategura agateganya, Imana ikuzuza, ariko hagati aho shitani biri kugenda ishakisha uburyo bwose nayo yatatanya abana b'Imana, kuko icyayo iberwaho no kugenda inusura kubyiza Imana yakoze kugira ngo nayo ibone uko yabaho. None se yo yabaho ite usibye kunusura, guparazita, gucungira kuri utwo twiza Imana yakoze, ikagenda ishakisha uburyo yatatanya abana b'Imana. Ikimenyetso cya sekibi ahigeze, abantu bacikamo kabiri, igice ku ruhande ikindi ku rundi. Nibwo usanga umuryango wararangiye, nibwo usanga umugabo bari bunze umwe n'umugore, umwe yagiye ku ruhande n'acya ku rundi, divorce gatanya, kuko umwanzi yarabinjiriye. Ibibazo banye byinshi, kandi igisubizo cyari ubumwe, kunga ubumwe, gushyira hamwe. Ese muracyashyira hamwe? Na mudashyira hamwe, cyo ni ikimenyetso cya sekibi. Ariko niba mushyira hamwe, n'umwe bw'abana b'Imana, abashyize hamwe Imana irabasanga. Kandi ngo umutumwe wifasha gusara ntiwifasha gutekereza, kandi ngo abagiye inama Imana igira gute? Imana irabasanga. Ahangaha natwe turifuza ko Imana yadusanga ikabana natwe, kuko tuzaba tunze ubumwe n'Imana, twunze ubumwe n'abavandimwe. Aya masomo arimo ubumwe, ariko nanone haraza kubonekamo afite umwiryane, ryashyari byamenyetso bya sekibi. Ubwo twumvise mu isomo rya mbere twavanye mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ahatubwira umushumba mwiza, ubumwe. Imana ishaka gutura mu muryango wayo kugira ngo ibane n'umuryango wayo, ibane n'imbaga yayo. Mu isomo rya mbere Uhoraho arahumuriza umuryango we wari waratatanye mu mahanga, mu bucakara, agira ati ngiye kubakoranya abaturuke mu mpande zose, maze bagaruke ku butaka bwabo. Nzabagira umuryango umwe utazongera ukundi kwigabanyamo imiryango ibiri, bazagira umwe mu bategeka bose. Amen. Ngubwo ubumwe bw'abana b'Imana, guhuza, guhuriza hamwe, kumvikana. N'umuririmbyi wa Zaburi nawe aragaruka ku kamaro k'umushumba mwiza, wa wundi utarura ubushyo bwe, agakoranya intama, yerekeza ku murimo w'Imana wo guhuza. Ubwo yagize ati Uhoraho araturina nk'uko umushumba arinda ubushyo bwe. Amen. Mu Ivanjiri naho harimo inshinga yo gutatanya no gukoranya, dispersion et union. Ubwo tumaze kumva igitangaza Yesu amaze gukorera kwa Lazaro, azura Lazaro, cyatumye haboneka ibice bibiri mu Bayahudi. Bamwe baramwemeye, bemeye ibitangaza bya Yesu, barahinduka. Abandi barahakanye. Abo ngabo bahakanye no batangiye ndetse no kumuhigahiga, kuko batinya ko Yesu agiye kwigarurira imbaga. Nuko Yesu agatuma basenya umujyi wabo. Abanyaroma ngo bagiye kubasenyera. Mbega ubwoba buraha. Ni bya bindi twumvise muri Ivanjiri bavuga ko umusaza sarakagwa ku ijambo. Ubwo nibwo Kayifa wari umuheza bitamo mukuru wo mwaka atazi umwanzuro, yibwira ko ari rurangiza, ajye kurangiza Yesu, ko Yesu agiye kubihomberamo kuko ajye kumukanira ukwiye. Ariko umwanzuro wa Kayifa uzakomeza kuduha igisobanuro cy'iyobokamana cy'igamana, la signification théologique de la mort de Jésus, cy'uko urupfu rwa Yesu rujya kuzaduhuza. Twari twaratatanye kubera icyaha,
twari twaragiye kwa Sekibi, Yesu akaba agiye gutuzura, Yesu akaba agiye komora imitima yashegeshwe, agahuriza abana b'Imana bari batatanye kugira ngo abagire umwe. Ubwo Kayifa yahanuye akira ati, ntacyo mubyumvamo, ntimubona ko ikiruta ari uko umuntu umwe yapfa mu kigwi cy'imbaga, aho kugira ngo igihugu cyose kirimuke. Ngibi bya bigereranyo bya Yesu by'uko umushumba akoranya ubushyo bwe, by'uko imbuto y'ingano igwa mu gitaka igahuguta kugira ngo here nyinshi, by'uko ushaka kuba uwa mbere azigira umugaragu wa bose, kwiyoroshya, kwicisha bugufi biranganye n'umushumba, by'uko umwana w'umuntu ataje gukorerwa ahubwo yaje gukorera abandi kugira ngo ubuzima bwe bube incungu ya benshi. Rero igihe kirageze ngo ubwo buhanuzi bwa Yesu busohoze, Yesu aduhurize hamwe ubumwe bw'abana b'Imana. Ese wasanga nawe ugenda intatane? Ibimenyetso bya Sekibi no gushwana no gutandukana, divorce, diabolos, bikavuga ngo diable, gucamo abantu, nawe ikimenyetso cy'Imana n'ubumwe, kwishyira hamwe, gushyira hamwe. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umubyeyi yari afite abahungu batatu. Abahungu batatu bari bakize, bari barize, baraminuje, ariko babuze ikintu kimwe, ngo nta n'umwe wumvikanaga n'undi. Se yaragerageje kubahuza biranga, se yaragerageje kumvikanisha biranga. Noneho by'akarusho binababaje kandi umwe ajya gutura ukwe, undi ukwe, batura intatane kuko batavugaga rumwe kandi bari barize bikomeye cyane, baraminuje. Igihe cyose umubyeyi wabo akabazwa nuko abana be batatanye, batari hamwe, batumvikana, nuko umubyeyi agashaka kubahuza ariko bikanga. Igihe kimwe rero cyaje kujya byayo n'uko nyine amutindi yanditse ntiriva, wa mubyeyi indwara iza kumufata, indwara simusiga. Nuko abonye iminsi yo kuva kuri isi igeze, atumiza ba bahungu be kugira ngo abahe umurage, bityo ibintu byabo basigarana. Ngo hagati ariko abahungu buri wese yakundaga se ku giti cye, umwe akibwira ko ari wese akunda kurenza undi, nuko se abatunga atyo, babanye batyo. Igihe cyaje kugera rero cyo kugira ngo abahe umurage, baraza bakoranira imbere ye. Umubyeyi rero akaba yateguye uduseke dutatu, buri wese agenda amuhake, undi amuhake. Two duseke twari twiza cyane. Nuko arababwira ati, ngaho mugende buri wese azagapfundurire iwe nagera iwe, utu duseke muzadupfundure maze kwitaba Imana, maze gupfa. Hagati aho nanjye mbaye mbasezeyeho, ntabwo muzongera kumbona ukundi. Byaje kurangira nyine umubyeyi yitabye Imana. Birumvikana babahungu bubahiriza itegeko rya se, barangije gushyingura, baragenda buri wese umwe iwe, undi iwe. Ngo bageze mu nzira, bageze mu rugo buri wese iwe, bagira amatsiko nyine no gupfundura twa duseke za kado wa murage wa buri wese. Dore ko buri wese yibwiraga ko se ari we yaraze, ko se yari afite inzu nziza cyane, ari we yayiraze, kuko nyine buri wese yibwira ko se amukunda, wenda yanga n'abandi ntawamenya. Nuko baragenda, ngo ifura se ayihereza kado y'urufunguzo, yagomba kuza gufungura kuri ya nzu. Amuhereza urufunguzo rwari rwanditseho nimero ya mbere. Nuko ikero ndafura nawe ahabwa urufunguzo ngo rwari rwanditseho kabiri. Undi nawe agiye gufungura agaseke, ubwo n'umuhererezi asanga urufunguzo rwe ari gatatu. Nuko imfura igira amatsiko yo kwihutira kujya gufungura ya nzu se yaramaze kumuraga. Agezeyo afunguye, afungura portaye, afungura urugi runini rwo ku marembo, nuko asanga imbere harafunze, inzu yose irafunze, ari urugi gusa rw'inyuma rufunguye. Yamfurira akara bikomeye cyane, ihita ifata urufunguzo irujugunyira umuzamu warindaga aho ngaho. Nuko arikomereza arigendera. Ahita agira uburakari bukomeye cyane, koko papa andage portaye gusa, ahita arigendera. Nuko umusore wa kabiri ikiro ndafura nawe araza. Ageze imbere asanga koko harakinguye kuri portaye. Akinguye kuri kabiri aho bari bamweretse, aho kuri kabiri hafunguraga muri salo, arafungura. Amaze gufungura muri salo, abura urundi rufunguzo rwafungura hehe, rwafungura imbere mu cyumba. Ati koko papa anyime icyumba cyari kirimo zahabu, koko ubwo yambaye iki? Amaze gufunga arujugunyira umuboyi wari uraho ngaho. Nuko wa gatatu naraza muri iryo joro, dore ko buri wese yakoze ku buryo afungura, undi atabizi yibwira ko ari wo hambere. Wa musore ahageze, ageze kuri portaye asanga harafunze. Byumvikane na rwa rugi rwa kabiri rwari rufunze rwafunguraga muri salo. Ahita afata umujinya mwinshi cyane n'uburakari, koko papa ambeshye ngo yampaye urufunguzo rw'inzu kandi rudafungura. Ako kanya ahita rufata arujugunyira umujaridini wari uraho ngaho, umukozi w'isuku wakoraga aho ngaho, arigendera, arivumbura arigendera. Wamuherereza amaze kwigendera, nuko wa muzamu wari ufite urufunguzo rimwe, wa muwe rufite urufunguzo kabiri barujugunyiye,
wa mukozi w'isuku umuja nawe rufite urufunguzo rwa gatatu nawe bamaze kurujugunyira, nuko bakora inama. Buri wese atangira kuvuga urufunguzo afite. Bamaze gukora inama, umuzamu arabakingura porutaye, nuko umuboyi akingura muri salo, hanyuma wa muja nawe akingura, hanyuma wa muja nawe afungura handi hari handitse gatatu cya cyumba cy'imbere. Basangamo amabuye y'agaciro menshi cyane, basangamo amadolari menshi cyane ashyushye, nuko barakira baratunganirwa. Byumvikane bahise bava ku buboyi, ubuja, ubuzamu, bamererwa neza. Naho ureka abandi batashye bivovota ngo papa wabo ntacyo yabahaye, kandi se baburaga iki? Baburaga gukora inama. Umubyeyi wabo ashakaga ko buri wese nyuma y'uko apfuye bazafungura noneho cya cyumba, ariko buri wese afite urufunguzo rwe kugira ngo bazamagirirane, bakorane bunze ubumwe, bayoboke b'Imana Yesu Kristo akuzwe. Ngo kuko bamwe bakira kubera guhuza, abandi bagakena kubera guhuzagurika. Wa mutwe wifasha gusara utifasha gutekereza. Abagiye inama Imana irabasanga. Bakristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe. Ibisubizo birahari byinshi cyane, ariko abantu benshi bagiye kurira ibibazo kubera kudahuza, kubera guhuzagurika, kubera umwiryane, kubera kwivumvura, kubera kwijujuta, kubera kugenda intatane. Uzasanga abantu babana mu rugo rumwe bahora bashyamirana, batagera ku bisubizo bikwiye, bahorana uburwayi, navuga uburwayi bwa roho, umujinya, intimba, agahinda n'ibindi bibazo byinshi cyane. Kubera iki? Ntibahuza, ntibakora inama, ntibavugana. Koko umugabo n'umugore bakabana, umwaka wa mbere ugashira, wa gatatu ugashira, wa kane ugashira, wa gatanu, wa gatandatu, wa karindwi, nta nama nimwe bagira mu rugo rwabo. Groupe de prière, mukamwabana muri communauté, nta nama nimwe muzigera mukora. Mwarangiza ngo murabavandimwe, mwarangiza ngo murafukana, mwarangiza ngo muri bamwe, kandi muri kuryana, mwari kuri rundi imbere. Ariko kubera ko mutashoboye guhuza, bizarangira za mfunguzo nta na rumwe bagiriye akamaro. Buri wese agiye ukwe, undi akagenda ukwe, kuko mutashoboye kuzihuriza hamwe ngo muhuze mujye inama uburyo muzazifungura. Kuko umubyeyi wacu yazituraze, wowe nanjye ntitwabasha kubibona. Kubera iki? Wamwijyana uturimo, ya divorce iri kutubyigamo, bikaza kurangira dukomeje mu bukene. Kandi mwarize muri abadogiteri, ngurira ifoto y'umudogiteri uri gushwana n'undi, muri gupfa iki? Kubera iki? Kwiyemera, gukoreshwa na shitani, bikaza kurangira nyine mutari kumvikana. Aha abantu batari kumvikana, mubyeyi ushyira uturongo 12, aho ngaho ni mu muriro, ni kwa Sekibi, ni mu kinyoma, kuko mutumvikana. Nubwo mwarya duke mu bukene bwanyu, mushobora guhaga kuko mwashyize hamwe nyine. Kunga ubumwe, gushyira hamwe buri munsi. Ngwifurije mu rugo rwawe nawe guhazana ibisubizo, cyane cyane urebe umuntu uwo mubana, burya ashaka ko afite ibisubizo byinshi utabashije kubona. Kubera iki? Ntabwo nyine mwabishyize hamwe. Iyo mwabishyize hamwe bibyara ibisubizo byinshi cyane. Reka nkubwire utuntu tubiri ugiye kwitondera. Iyo ufashe utuntu tubi twinshi ukadushyira hamwe, bibyara urubi runini cyane, umurundo w'ikibi, umusozi w'ikibi. Ariko wafata utwiza twinshi ukadukura impande n'impande, bibyara umusozi w'ikiza. Bikaza kurangira mubayeho neza, mukize, mufite ibisubizo, mumerewe neza. Kubera iki? Gushyira hamwe. Abashyize hamwe Imana irabasanga. Ngwifurije umunsi nawe aho uba, aho uyobora, ibyo ukora, kurangwa n'ubumwe n'abo mubana, mugashyira hamwe. Ukareba impano mugenzi wawe afite, ukareba n'indi afite, zose mukazishyira hamwe, tukubaka kiliziya ya Yesu Kristo, umubiri wa Kristo. Yesu Kristo uri hafi gutwitangira kugira ngo adukize ku mpuhwe ze. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu.